uri kuvuga ari kuvuga ubuhanuzi ariko wareba ku rugasanga harimo ikibazo umuntu akajya hariya ngo yeretswe ari ukugira ngo inkuru ye yumvikane cyangwa se irebwe cyane ubunda akemeza abantu uburyo yeretswe reka sinakubwira bavandimwe ngiye kubasangiza inyigisho igira iti iyi si yacu cyangwa se iki gihugu cyacu bikeneye abahanuzi batari nka bamwe mubo turi kubona muri iyi minsi inyigisho turifashisha amasomo ya Bibiliya ajyanye n'icyumweru cya 15 by'umweru bisanzwe abagira Bibiliya cyane Bibiliya zikoreshwa n'abakatolike barebe ku cyumweru cya 15 kwa Matayo umutwe wa 10 murongo 24 kugera kuwa 33 umutwe wa 10 murongo 24 kugera kuwa 33 iyo ni evangeli naho isomo rya mbere ni ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Amose umutwe wa 7 murongo 12 kugera kuwa 15 isomo rya kabiri naryo tubifashisha ni baruwa Paulo yandikiye abanyefezi umutwe wa 1 murongo 3 kugera kuwa 14 Mbere kubasangiza rero inyigisho inyigisho ngiye kuvuga mu muri makeya tuzazirikanaho ejo ku cyumweru abazashobora gusengera hamwe cyangwa se aho bazaba ari mu rugo ndagira ngo tuzirikane inyigisho ndetse nifuza ko no muri comment mushobora dushobora kungurana ibitekerezo ndagaruka cyane kuri aba bahanuzi nyine harabo turi kubona muri iyi minsi ndetse wavuga ngo muri iminsi ubuhanuzi bureze cyane ariko aya masomo aradufasha kuzirikana ubwo buhanuzi gutoranya abahanuzi b'ukuri no kumenya mu by'ukuri kimana idushakaho mbere na mbere mbanze mbibutse ko uri mu Kristo kubwa amavuta yasizwe muri batisimu yakagombye kuba umuhanuzi bitihise kubera wendi impamvu zitandukanye akaba umuntu ushigikira abahanuzi kuko babasangiye imyumvire none niba twarasizwe amavuta ni gute roho mutagatifu yabatumurikira tukabona ikibazo ku buryo butandukanye kandi twese atumurikira byanze kunze abakristo bagomba guhuriza kukuri dore rero abahanuzi bari kwiyitabo atari bo ngiye kubabwira icyiciro kimwe ndavugamo ibintu bigira muri bine icyo cyiciro kimwe kirakurikirwa n'icya kabiri n'abahanuzi bari kwishakira indonke ifaranga se cyangwa kwamamara ikindi cyiciro sinzi nawe ndabona umwanya wo kukigeraho kubera iminota none no kureba abahanuzi b'ukuri barangwa n'iki abahanuzi bo muri iyi minsi rero hari benshi uri kubona bari kwishakira indonke cyangwa se ifaranga cyangwa se kwamamara uti gute dore hari ibintu biteye muri iyi minsi uni kwikoranabuhanga izo za YouTube za Facebook za Instagram hose uri kuvuga ari kuvuga ubuhanuzi ariko wareba ku rugasanga harimo ikibazo umuntu akajya hariya ngo yeretswe ari ukugira ngo inkuru ye yumvikane cyangwa se irebwe cyane ubunda kemeza abantu uburyo yeretswe reka sinakubwira wenda ejo nitubigarukaho tuzatanga n'ingero kandi namwe murafasha kubona ingero muzishire muri comment icya kabiri kubona muri abantu hari abandi bari kwigwa babunga mu giturage bigize abanyamasengesho nyamara ahubwo barangwa n'amatiku n'indanini gusa ugasanga icyo baguketseho babigize impamo aho ugasanga kubera ko baguketse ko ushobora kuba ufite ibibazo cyangwa se ufite amafaranga cyangwa se ubucuruzi bwawe ushobora guhura n'ikibazo ibyo bakeka bakabyitera Imana ngo niyo yabibatumye noneho aho ugasanga baguteye ubwoba Imana yabatumye ko ibyabo byose bigiye guhomba ugasanga uhoze mu muhangayiko cyangwa se ngo ugiye guhura n'ibibazo ngo ugiye kugira gute ugahura mu muhangayiko ndetse bikaba ngombwa kubitabaza kugira ngo udahoramo rimwe na rimwe iyo ibyo bitabaye ibyo byago baguhanuriye barakubwira ngo nuko bagusengeye ukaba ugomba gushima rero ukabaha icya cumi cyangwa se icyo bite cya cumi barabyitiranya bavandimwe
arabo tubona twakwita ngo ni abaraguza mutwe mu yandi magambo twabita twabyita gufoza ifuro bagakekeranya bakagira gute abaraguza mutwe nuko yagira amahirwe agafoza ifuro akabakiguyeho nyine akabikubwira ugasanga kuko akubwiye ibyawe ugahangayika ndetse ukawavu ufite umuntu kuko umuhanuzi ukuri hari abandi ubona bameze nk'abateka mutwe ugasanga baragucunaguza ndetse bakaguhanura ibyo bagucunaguje kavuga ati harya si wowe umeze gutya na gutya harya si wowe ufite ikibazo cy'uburwayi ariko burende mu muryango wa buri umuntu urwaye ku buryo umuntu yaza akavuga ngo harya umuryango wanyu nta muntu urwaye akagucunaguza uti dore mbonye umuhanuzi hano yarangiza kukwifatira akaguhanurira ibyo yagukuyemo bavandimwe mushishoze cyane kandi abo ntibatanda kuvuga ngo ubwo rero urakora uko ushowe nzagusengere nzakugire gute nuko abo rero n'ubundi uzasanga ari bandi bagushakama amakuru barangiza nyine bakaguhanurira hari abandi twakwita ababeshyi kukwemeza ibintu bitari byo akaza akubwira ati dore nturi kureba ukumeze si ubwa mbere ibi bibaye uzahura n'ibibazo bimeze gutya na gutya akagushira mu bibazo ndetse akaguha n'ibimenyetso warangiza ukavuga uti koko ibintu bishoboka uti ndapfuye ndashize cyangwa se ibyanjye birarangiye n'iki byose ugasanga koko wa muntu yakwifatiye hari abandi se kibi yahumye ubwenge nyamara bakiyita abahanuzi bakigwa mu nsengero cyangwa kuri ayo macano iyo mwikoranabuhanga ngo bari kuvuga ibyiza Imana yabakoreye ngo bari gutanga ubuhamya ugasanga umwe ngo njyewe nkiri umwana data yamfashe inshuro eshanu ansambanya abantu bagahora ngo baje kumva ubuhamya ariko reka mbabazi ubwo ko uri umwe mu bana batanu ukabuje guhora bikasko uratekereza ko abandi bana bane basigaye bari gufata gute ubwo buhamya uri gutanga nk'aba katoliki barabizi ibi bikemurirwa mu ntebe ya penitensiya ntago bikemurirwa ku karubanda ngo njyewe ngo mukadata yantwitse intoki inshuro zingahe ngo none ndiho ese umukasura muharabika niba uri umukristu abakristo bereho guharabika ko mwakagombye kujya kwiyunga wahagombye kujya kumuharabika ubukristo turi kujyamo bavandimwe n'ubuhe ndagira ngo rero kuri iki cyumweru cya 15 turushaho gusabira ubukristo bwacu aho bita abahanuzi muri kubayoboka muri benshi nyamara barabayobya kuko nawe ubwawe uri umuhanuzi dusaba ubushishozi icyanyuma muri iyi minsi uri kubona hari abandi bari gutera abantu ubwoba ngo bari kubahanurira ibijyanye n'inzozi zabo ibi bita ngo ni ukubarotorera bavandimwe burya dukunda kurota ibiteye ubwoba cyangwa se ibyifuzo byacu abize psychology muzi cyo bita lo sein lo moi lo surmoi byandi bera da la subconscient da la conscience ibivera muri societe ibyo byose bitugira hingaruka none umuntu araje arakubwiye ngo ubwo warose uri guhinga ngo ubwo muri iminsi urenda guhamba bavandimwe ibyo bintu murabyitirira Imana kubera iki ndagira ngo mbabwire wenda iyi nzategura indi nyigisho nibyo mu nzozi Imana iratwigisha ariko muri uko kutwigisha ntabwo ari kuvuga ngo ni ubuhanuzi ngo ejo ubu ni ugiye gushyingura ko no turota byinshi wenda ahangaha nzabashakira inyigisho irambuye ariko wenda akantu gato mu nzozi nibo wenda uyu munsi warose ndibuka ari umukristu mperutse kwakira aje muri uru rwego ngo yari yarose yarafite musaza we noneho ngo imodoka iramugonga imugonze rero asanga ariko imodoka ikimugonga akabwira shoferi ngo yere gukomeza kwagiserera wakakomeza kagiserera ngo ahita afata inkota yarafite ayikubita uwo mushoferi izo zinkinzi cyo zitwigisha wowe ubwawe manzu menye ko
muri kamere yawe harimo icyo kintu cyo gushobora kuba wakwihorera wenda biturutse kure kandi icyo kintu Yesu arakitubuza ku musaraba mwibuke ko yavuze ati mubabare kuko batazi icyo bakora mu nzozi rero twigiramo byinshi ariko mwere kubyitira ubuhanuzi ngo ndabizi ngo ubwo byarangiye ngo iwabo hari umuntu tugiye gushyingura bavandimwe wenda ubutaha tuzanarebera hamwe ibiranga abahanuzi b'ukuri wenda ubu ngubu nabivuga nikuta cyane ariko abashoboye kujya kuri iyi cano ubuzima muri Yesu Kristo bareba inyigisho yo gushize ku cyumweru cya 14 aho twazirikanaga ibijyanye n'umuhanuzi Ezekiyeli avuga ati byibuze Imana yaramutumye n'umbwira ati byibuze bakumva batakumva ariko bazamenye ko hagati muri mwe harimo umuhanuzi w'Imana harimo umuntu ukorera Imana uyu munsi rero twe kuri iki cyumweru aya masomo yadufashaga kumva uburyo umuhanuzi Amosi ubwo tuzabizirikanaho ejo umuhanuzi Amosi yatumwe n'Imana ariko bikamugora kubera umwami Amasiya Amosi murabizi igihugu cyacitsemo kabiri kubwa nko mu binyejana 10 imbere ya Yesu Kristo kubwa Robowamu na Jerobowamu ahangaha rero ejo tuzabona neza uburyo uyu Amosi yatotejwe ari naho nyine twavanye ibi by'ubuhanuzi ndetse ivangiriza bitwibutsa yejo ya Matayo 24:24 kugera ku 33 uburyo Yesu yohereje abigishwa be mu butumwa ababwira bayohereza ari babiri babiri atero mugende mwamamaza ariko ntimugire ibyo mwitwaza birababaje muri iminsi ya none no kubona abahanuzi bari ahubwo bari gushaka indonke bakagira bate akaba ari byo bemereje imbere bavandimwe ndagira kuri uyu mugoroba dukomeye tuzirikane kuri aya masomo kandi tuyatanga ibitekerezo n'abahangero nyinshi namwe murampa izindi ku buryo umunsi wejo aho tuzaba turi mu rugo tuzarushaho gusangira aya masomo muri comment no kuri za groupe WhatsApp babishoboye inyigisho mwayihererekana ku buryo dukomeza kuyungurana ibitekerezo turushaho gusaba Roho Mutagatifu ngo atwiyoborere n'abaza barimo mu nsengero turushaho kuzirikana iyi nyigisho kandi dusabira isi yacu dusabira igihugu cyacu kibone abahanuzi bukuru Imana ibahe umugisha kandi bakomeze nyagasani Yesu nabane namwe.